Kera habayeho umugore n'umugabo babyarana abana babiri b'abakobwa. Umwe bamwita Mwiza, undi bamwita Mwari. Mwiza yakuze ari umukobwa w'umutima cyane kandi wubaha. Ibyo bigatuma ababyeyi be bamukunda cyane ndetse bakamutonesha kurusha mukuru we. Naho Mwari yakuze ari umukobwa w'umunebwe kandi wumva nabi. Iyo bamutumaga kuvoma yaragendaga agatinda. Bamuha imirimo agasiganya murumuna we, n'aho ayikoreye akayikora yijujuta kandi akayikora nabi. Ibyo bigatuma ababyeyi be bahora bamutonganya cyane ndetse bamusaba kwigira ku muvandimwe we Mwiza. Ibyo byatumaga Mwari yanga murumuna we cyane, akamugirira ishyari ryinshi kubera ko yibwiraga ko ababyeyi be bamukunda kumurusha. Bamaze kuba inkumi, nyina yaje gupfa. Hashize indi minsi mike na se arapfa, basigaye ari imfubyi birera. Ariko Mwari akomeza kwanga murumuna we cyane, akamutoteza ndetse akanamuvunisha. Ntabwo byarangiriye aho kubera ko Mwari yaje kumenesha umuvandimwe we aramwirukana. Ariko Mwiza kubera ukuntu yari umukobwa mwiza cyane kandi w'umutima ukunda imirimo, byatumaga abaturanyi bose bamwishimira. Ku buryo ahantu yabaga, yahabaga bamukunda kandi bamufashe neza ndetse batifuza no kumurekura. Nubwo Mwari yasigaranye urugo rw'iwabo, kubera ukuntu yari umunebwe cyane, kurukorera byaramunaniye aragenda arakena cyane. Naho murumuna we Mwiza yaragiye aba umukobwa mwiza cyane ndetse aza kubengukwa n'umusore witwa Kamari. Aramusaba aramukwa, arangije aramurongora. Kamari yari umugabo w'umukungu muri ako gace kandi w'umunyabuntu. Yari umusore mwiza, abakobwa benshi baramwifuzaga. Mwari yumvise ko mwene nyina yarongowe na Kamari, yarababaye cyane ndetse ishyari riramurenga, arasakuza cyane, arangije aribwira ati: "Kuva turi bato, ababyeyi bacu bagushyiraga imbere, bumva ko uri igikomangoma gikwiye byose. Naho ngewe mama ngo nkwiye kuba mpumira muri aka karuri nicira isazi mu jisho." Nuko arababara cyane ariko asakuza avuga ati: "Mwiza we, Mwiza we, nzihorera kandi nawe bose bakugiye inyuma bose bazabyicuza." Bukeye Mwari yigira inama yo kujya gushaka umupfumu wari ukomeye cyane witwaga Binego bya Kajumba. Arangije afata inka imwe yari asigaranye arayishorera n'imyaka yari yarahunitse arayikorera, arangije araboneza ajya kwa Binego bya Kajumba. Aragenda agezeyo arasuhuza, maze Binego bya Kajumba aramwikiriza amubaza ikimugenza. Maze Mwari aramubwira ati: "Nyagasani, ngaya amaturo mbatuye, maze nanjye musubize ukwifuza kwanjye." Maze Binego yakira amaturo, nuko Mwari atangira kubwira Binego ikimugenza agira ati: "Nyagasani, narasuzuguwe ndetse abaturanyi banjye bose baranseka cyane, na mwene mama anyishongoraho. Ndashaka ko umpa imbaraga nyinshi cyane zituma abantu bose bantinya kandi bakanyubaha. Kandi nifuza ko wampa ubwiza umuntu wese azajya areba ntakureho ijisho." Maze Binego aramubwira ati: "Ibyo byose biroroshye kandi birashoboka, gusa igitambo cyabyo kirakomeye." Maze Mwari asubiza Binego bya Kajumba agira ati: "Icyo wansaba cyose nyagasani nagikora." Nuko Binego aramubwira ati: "Ukeneye umwana wawe cyangwa wa mwene nyoko kugira ngo nguhe imbaraga zidasanzwe?" Maze Mwari aramubwira ati: "Nyagasani, uwo mwana namukura he ko nigeze mbyara, kandi na mwene mama nubwo yashatse ntago arabyara?" Nuko Binego bya Kajumba afata agakoni, arangije agahereza Mwari, arangije aramubwira ati: "Aka gakoni numara kumenya ko umuvandimwe wawe yasamye, uzajye ahantu akunda kunyura maze ukaharambike, nahatambuka akarenge. Nakarenga azarwara cyane arembe, kandi nta wundi muntu uzabasha kumuvura uretse wowe. Kugira ngo umuvure uzamusabe ko yakwemera kuzaguha umwana azabyara. Nabyemera uzamuhereze uyu muti awunywe, uwundi awutere, ntago azongera kurwara ukundi. Ariko nabyanga uzamwihorere, nabona akomeje kuremba yenda gupfa azagera ahave ku izima maze abyemere. Nuko byose nibirangira umwana wamaze kumubona, uzamujyane mu ishyamba umwubakire, kandi uzamwubakire ahantu kure hadakunda kugera abantu. Numara kumwubakira uzagaruke hano, nzakubwira uko uzabigenza." Nuko Mwari yakira ibyo umupfumu amuhaye, arangije arataha. Hashize iminsi umuvandimwe we Mwiza aza gusama, ndetse biramenyekana ko Mwiza yasamye, biragenda bigera no ku muvandimwe we Mwari. Mwari amaze kubimenya arabyuka mu gitondo. Ajya ahantu umuvandimwe we yakundaga kunyura agiye guhinga, arangije aharambika ka gakoni Binego yamuhaye, yihisha ku ruhande. Hashize akanya, Mwiza araza atabyitayeho, ka gakoni aragatambuka, yikomereza urugendo ajya guhinga. Ahinguye, ageze imuhira, atangira kurwara, araremba cyane. Umugabo we abonye ko akomeje kuremba, amujyana ku muvuzi bari baturanye. Uwo muvuzi amurebye abona nta kintu yamufasha, arangije abwira Kamari ati: "Njyewe nta kintu nabafasha, ariko wamujyana kwa Binego bya Kajumba, kubera ko ari umuvuzi ukomeye akaba n'umurozi ruharwa, ahari hari icyo yabafasha." Nuko Kamari arirukanka ajya kwa Binego. Agezeyo arasuhuza, maze Binego amubaza ikimugenza, maze Kamari amubwira ko umugore we yamurembanye. Nuko Binego yitegereza Mwiza, arangije abwira Kamari ati: "Nanjye nta kintu nabafasha, ariko nzi uwabafasha." Nuko Kamari n'agahinda kenshi atakambira Binego agira ati: "Nyagasani, ndakwinginze rwose, nkiza umugore." Nuko Binego aramubwira ati: "Umuntu wenyine wavura umugore wawe ni mukuru we Mwari." Nuko Kamari arumirwa, afata inzira ajya kwa muramukazi we. Aragenda, agezeyo arasuhuza, maze Mwari aramwikiriza. Kamari avuga ikimugenza. Mwari arangije yinjira mu nzu, afata ibibabi bitatu abihereza Kamari, aramubwira ati: "Genda ubimuhereze, arakira." Kamari ageze imuhira, amuhereza ikibabi cya mbere, abona umugore we atangiye koroherwa. Bukeye amuha ikindi, abona ameze neza. Hashize undi munsi umwe, amuha n'icyari gisigaye, maze wa mugore arakira, amera neza. Ariko hashize iminsi 2 arongera araremba, kandi noneho birakabya kurusha mbere. Abonye byanze, asubira kwa Mwari kumubwira uko byamugendekeye. Maze Mwari amaze kumva ibyo Kamari byose yamubwiye, arangije aramubwira ati: "Kugira ngo mvure umugore wawe akire burundu, ni uko wakwemera ko nabyara umukobwa uzamumpa, yabyara umuhungu mukamugumana." Maze Kamari yumvishe ayo magambo aratungurwa cyane, arumirwa, arangije ararakara cyane, aramubwira ati: "Nta mwana wanjye naguha, niba ari imiti yawe uyigumane." Maze Mwari aramubwira ati: "Niba utabishaka, ngaho taha, umugore wawe azagupfane." Maze Kamari afata inzira arataha n'agahinda kenshi. Ariko ageze imuhira, umugore we akomeza kumurembana, kandi uko iminsi ishira akaremba kurushaho. Maze Kamari aribwira ati: "Ahari aho kubabura bose nakwemera nkabura umwe, kandi ahari hari igihe nazagira amahirwe nkazabyara umuhungu, bose nkabagumana." Maze Kamari afata inzira asubira kureba Mwari. Agezeyo aramubwira ati: "Nisubiyeho, ngaho mvurira umugore, nimbyara umukobwa nzamuguha." Nuko Mwari arangije afata ya miti Ibinego bya Kajumba yamuhaye, ayihereza Kamari, aramubwira ati: "Ibibabi bitatu uzabimusekurire ubimuhe abinywe, ibindi uzabitere mu mbuga, maze umugore wawe ntashira iminsi azakira, yongere amere neza." Maze Kamari arataha, abikora uko abwiwe. Hashize iminsi mikeya, Mwiza arakira, amera neza. Igihe kigeze, Mwiza aza kubyara, abyara umwana w'umukobwa. Bakimara kumenya ko babyaye umukobwa, barababaye cyane, kubera ko bari bazi neza ko umwana wabo Mwari agiye kuza akamutwara. Nuko Mwari nawe aho yari ari, akimara kumenya ko mwene nyina yabyaye umukobwa, yahise aza kumutwara. Ahageze, mu marira menshi baramumuha nk'uko babisezeranye. Maze Mwari aramufata, amujyana mu nzu aba yaramwubakiye mu ishyamba hagati, nk'uko Binego bya Kajumba barabimusabye. Arangije ajya kwa Binego bya Kajumba ngo amubwire ko ibyo yamusabye byose yabikoze. Nuko Mwari afata inzira ajya kureba Binego bya Kajumba. Aragenda, agezeyo arasuhuza, Binego aramwikiriza, amwinjiza mu nzu. Nuko Mwari atangira kumubwira ikimugenza, agira ati: "Nyagasani, ibyo mwantumye byose narabibonye." Maze Binego bya Kajumba aramusubiza ati: "Uwo mwana w'umukobwa uzamwite Bwiza." Arangije amuhereza ikibindi, arongera aramubwira ati: "Icyo kibindi uzagende ugishyire mu nzu uwo mwana abamo, mu mbere, ahantu nta wundi muntu ugera uretse wowe wenyine." Maze uwo mwana uzamwite Bwiza. Maze icyo kibindi ucyuzuze amazi. Nurangiza, buri gitondo ujye ufata ku musatsi w'uwo mwana, ukateho gakeya, unage mu kibindi, maze ayo mazi uyoge buri munsi. Kandi icyo kibindi kijye gihora cyuzuye, kandi uramenye ntikizameneke, kubera ko kimenetse wahura n'ibyago bikomeye cyane." Nuko Mwari afata inzira arataha, abikora uko abwiwe. Nuko Mwari akomeza kurera wa mwana Bwiza, bituriye mu ishyamba bonyine, nta wundi muntu baturanye. Nuko akomeza gukora ibyo umupfumu yamubwiye, kubera ko Binego bya Kajumba aba yaramubwiye ko azarekera koga ayo mazi ari uko uwo mwana agize imyaka 19. Ubwo rero yagombaga kwihangana mpaka iyo myaka yose ishize, akazasohoka muri iryo shyamba ari umupfumu ukomeye cyane kandi w'umunyembaraga. Nuko Mwari ntiyacitse intege, yakomeje kuba muri iryo shyamba, akajya agenda ubundi akagaruka, gutyo gutyo. Ariko Bwiza amaze gukura, atangira kugira amatsiko y'impamvu batuye mu ishyamba bonyine, nta wundi muntu baturanye. Arangije abaza nyina ati: "Ese mawe, ko nta wundi muntu duturanye, abandi bantu bagiye he?" Maze nyina aramubwira ati: "Mwana wanjye, rero haje igisimba kirya abantu bose, hasigara twebwe twenyine. Rero uramenye igihe nagiye ntugasohoke, nawe kitazakurya, nawe nkakubura." Nuko Mwari yajya agenda, Bwiza agatinya gusohoka, kubera ko yibwira ko igikoko cyamurya. Umunsi umwe haza igikomangoma kije guhiga cyitwa Karangwa. Ubwo cyahigaga kinyura ku rugo, kigira amatsiko, kirasuhuza, kigira ngo gitekere itabi. Mu gihe asuhuje, Bwiza arasohoka, aba ari we umwakira, afata inkono y'itabi aramutekerera, arangije aramuhereza. Ariko Karangwa akunda uwo mukobwa cyane, aragenda, ageze ibwami abwira se ko yabonye umukobwa utagira uko asa, kandi aramubwira ati: "Data, nta wundi mugeni nshaka atari uwo mukobwa nabonye." Ise aramubwira ati: "Ejo uzasubireyo ujyane abahetsi, uwo mukobwa mumuzane ndebe." Nuko mwaratashye, maze Bwiza amubwira ko mu rugo rwabo hari umusore mwiza wahaje. Maze Mwari aratangara cyane, kubera ko bari batuye mu ishyamba hagati, kandi mu myaka bari bahamaze nta wundi muntu wari warahageze. Maze Mwari agira ubwoba, atangira gutekereza ko yaba ari abantu bashaka kuza kwiba Bwiza. Arangije yihanangiriza Bwiza, aramubwira ati: "Mwana wanjye, uramenye nihagira umuntu ugaruka aha ngaha agasuhuza, ntuzasohoke, ujye ubareka basuhuze, nibarambirwa batahe." Nuko Mwari nawe yigira inama yo kutongera kujya kure. Ariko bukeye wa muhungu w'umwami Karangwa n'abagaragu we bafata inzira, basubira muri rya shyamba, berekeza kuri rwa rugo. Bahageze barasuhuza, ariko habura uwabikiriza. Ubwo Mwari yari asohotse gatoya, ari hanze y'urugo, naho Bwiza hari mu nzu, ubwoba bwamwishe, yakumva abantu basuhuza ubwoba bukiyongera. Ubwo Karangwa n'abagaragu be babonye ko habuze umuntu ubikiriza, Karangwa akomeza mu mbere agira ngo arebe ko hari umuntu uhari. Akomeje ageze mu mbere, abona wa mukobwa Bwiza ahantu ahagaze, ubwoba bwamwishe. Yamwegera, Bwiza agasubira inyuma. Ubwo Karangwa amwegera, Bwiza agakomeza gusubira inyuma. Asubira inyuma agera kuri cya kibindi atakibonye, aragihirika kirameneka. Kikimara kumeneka, aho Mwari yari ari inyuma y'urugo, amera nk'umusazi, aza yirukanka cyane, avuza induru agira ati: "Muramenye mudatwara Bwiza wa Mwiza, umukobwa wa murumuna wanjye! Muramenye ntimumutware, muramenye ntimumutware!" Akomeza kuvuga ayo magambo ariko yabaye umusazi. Bagerageza kumufata, ariko babona yasaze, arirukanka ararenga, arabacika. Nuko Karangwa afata Bwiza amushyira mu ngobyi n'abagaragu be, baragenda. Bageze ibwami, umwami abonye Bwiza aramwishimira cyane, ndetse yemera kumushyingira umuhungu we. Ubukwe burataha, baratunga baratunganirwa. Ariko ntibyarangirira aho ngaho, umuhungu w'umwami Karangwa afasha Bwiza gushaka ababyeyi be, ndetse barababona. Nyuma y'igihe kirekire, Kamari na Mwiza bongera kubona umwana wabo w'umukobwa Bwiza yarabaye inkumi, ndetse yarongowe n'igikomangoma, nabo barishima. Umwami arabagororera, baratunga baratunganirwa. Naho Mwari ahinduka umusazi, akajya yirirwa yiruka ku gasozi. Si njye wahera, hahera umugani. Ndakwinginze kora subscribe, ulikinge, niba video wayikunze unayisharinge. Ushobora kuduha igitekerezo muri comment. Umusanzu wanyu ni inkunga ikomeye cyane. Murakoze cyane, mugire ibihe byiza, Nyagasani abarinde, naho ubutaha, ciao.